twaganiriye na Bwana Yosefu Mutarambirwa. Ariko mbere yuko twinjira mu kiganiro nyirizina, ndamenyesha abumva Radio Nyabutatu ko Radio Nyabutatu yakomeje kwakira amabaruwa nk'uko bisanzwe ku Banyarwanda batandukanye. Abangira musabe Bwana Yosefu Mutarambirwa kudusomera iyi baruwa twatoranyijemo kugira ngo imenyeshwe Abanyarwanda. Alphonse Matajaho utuye I Kigali kandi ni ibaruwa twasanze ari ibaruwa nziza n'ibaruwa y'ingenzi reka rero nyibasomere. Aragira ati ubuyobozi bwa Radio Nyabutatu ndabasuhuje cyane kandi Imana ikomeze kubaha imigisha yayo kubera kwitangira ukuri kuranga Radio Nyabutatu ikunzwe hano mu Rwanda. Nabatumye rero munyite Alphonse Matajaho kuko nzajya nyuzamo mbandikire. Ndi mu bushorishori bwa FPR Inkotanyi no mu mizi yayo ariko simbabwira izina ryanjye nyaryo. Ntuye I Kigali kuva Nyakanga 1994 ubwo nari nkubutse mu buhungiro. Nifuzaga kubwira Senateri Tito Rutaremara ibi bikurikira binyujije kuri Radio Nyabutatu. Kugendera ku kinyoma bimaze kumbera umutwaro undemereye cyane. Twikoze mu nda, twarihekuye, tugerageza ngo duture hasi inzira zikigendwa impyisi Paul Kagame twakomeje guheka. Twikoze mu nda kuko twamarishije Abatutsi bari mu Rwanda kuko nk'uko nawe ubizi twari tuzi ko Habyarimana niyitwa Abatutsi bari mu Rwanda bari gushyira. Jenoside yakorewe Abatutsi bari mu Rwanda yatangizwe n'iraswa ry'idini rya Juvenal Habyarimana. Nawe ubwawe Tito Rutaremara wari muri CND indege iraswa ku mabwiriza ya afande Paul Kagame akurikiraho iyitwa ry'Abatutsi mu Rwanda hose. Twegeranye na nyinshi tugereka ihanurwa ry'indege kuri ba Makotsora ndetse tunahurizamo ibikorwa byo gutabara Abatutsi byitwaga n'ihagarikwa ry'imirwano. Twamarishije rero Abatutsi bari mu Rwanda tubizi kandi tubishaka kuko icyo twashakaga yari intsinzi. Abatutsi bari mu Rwanda tubagira ibitambo nyamara bo biziraga ko twari abacunguzi babo. Unibutse kandi ko ubwicanyi bw'Abakongwe muri 1993 nabwo twari twarabugeretse kuri Juvenal Habyarimana kandi ari abakomando bacu bari bitwikiriye isoro bajyaho bari batuye mu majyaruguru y'igihugu babikisha ibyuma ubuhiri n'imigozi. Wowe Tito Rutaremara ubwawe wagize uruhare rufatika mu kumvisha inshuti yawe Umufaransa Jean Carbonar wari uhagarariye umuryango wa Droit de l'Homme ko ubwicanyi bwakozwe na leta ya Juvenal Habyarimana. Jean Carbonar arimo arira muri reportage ya France 2 niwe wabaye uwa mbere mu kuvuga ko hagomba gukorwa ibishoboka byose kugira ngo hahagarikwe jenoside harimo ikorwa na leta ya Juvenal Habyarimana. Unibutse kandi ubwicanyi bwakorewe abasirikare bakuru b'Inkotanyi impyisi duhetse Paul Kagame yirengeje. Unibutse ko ihuriro yacu nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi bari mu Rwanda kwari ukuvuga ngo nta warya umureti atamenye amagi. Ubuse ntubona ko ukuri guca mu ziko ntigushye? Ukuri ni uko tutahagaritse jenoside ahubwo twayigizemo uruhare. Irebere nawe BBC ya Talk Story ifungwa rya Karenzi Karake
uwambaye tag MCC Paul Kagame kwagumye guheka n'umukuru w'igihugu kwese hose mubasiganye berekana amenyo ye azinzeta amaraso uyibuke rwose ko abo Rwanda b'imfubyi wareze bari bafite ababyeyi babo tuza kubahiriza amasezerano y'amahoro ya Arusha nituhanure igira ndudi ya Yuvenali Habyarimana ubusi w'umutito rutaremara uba urira izo mfubyi wibuke ko utari gucyura Cecile mu bana iyo umugabo we adapfukirira muri jenoside niwo muti wawe nawe nyuma yo kujyana ibitambo abatutsi bari mu Rwanda dore ibibazo njyewe mbuza gusinzira kuki byibuze tutangurira abatutsi bari mu Rwanda ngo bahunge cyangwa ngo radiyo Mwahura ikibarangira aho ibirindiro byacu biri kuki twicaga abatutsi twiyumiranije mu nterahamwe kuki twicaga abatutsi twasangaga bari kumwe n'abahutu tugiye kwica kuki tutahaye abasirikare bacu amabwiriza yo gutabara abitwaga ubwicanyi ndengakamere bwakorerwaga abahutu mu turere twayoboraga ntibwari ubwo gushombora abahutu kuki twagumya kugendera ku kinyoma kuki u Rwanda rwagomba kuguma kuyoborwa n'umwicanyi ruharwa nawe ubyigamba unyemerera kubwira ko jyewe naniwe rwose no kuguma kwikorera uyu mutwaro w'ibinyoma igihe kiraduze ngo duture hasi impyisi Paul Kagame twagumye guheka yagiye iruba bamwe muri twe ikabirenza naho ubutaha nitwa Alphonse Batagaho ntuye i Kigali. Urakoze cyane Bwana Joseph Mutarambirwa. Mu minota itatu gusa isigaye Bwana Mutarambirwa, n'icyo wavuga ku buhamya bwatanzwe n'abasirikare ku ruhare rwa Perezida Paul Kagame mu bwicanyi bwa Kamere bwakorewe inyoko y'abahutu n'inyoko y'abatutsi, ndetse n'icyo wanavuga no kuri ibarwa Bwana Joseph Mutarambirwa? Icyo navuga ni uko kuva Kagame yafata icyemezo cyo gufata u Rwanda akaza kose kaguriye igihugu cyacu niwe nyirabayazana wako kuva yafata icyo cyemezo ibyabaye byose amabi yose yabaye yayivurukusemo yararimo naho ubundi ibyabaye ni bibi cyane ubungubu tugeze aharimbuka ku buryo by'uko bibona Imana yonyine niyo ishobora kudutabara naho ubundi akato karashobotse kubera ko abanyarwanda ubungubu ntibareka umuntu ukomeza guhiga abanyarwanda ukomeza kubicira nk'ibimonyo ukomeza kubakurikirana aho bari hose abicisha amasasu abicisha amarozi inguyi imbugita inkota amafuni imiriro inzara ubukene uburoko ingona intambara z'urudaca indwara za sida cyangwa n'izindi ndwara murumva ko tugeze aharindimuka Imana yonyine niyo ishobora kudutabara abanyarwanda aho bari hose bagomba gupfukama rwose bagasenga baka Imana ikatuyobora ikatwereka ibyo tugomba gukora kugira ngo tuyikengurukire igihugu cyacu kirukanemo amashitani ya giteye kuko ntabwo kiri igihugu gisanzwe ni igihugu kiri mu muriro ni igihugu kiri mu rwobo Imana yonyine niyo ishobora kudutabara abanyarwanda rero nibabanze bakengurukire Imana bakurikiza amategeko yayo bayisenge bayihamagarize kudutabara ndumvaje niwe ndabona ukunguka ibintu biteye nta kwicara ngo utere hagati mu ryinyo ngo aza gusanga ubu ngaho usogote kubera ko ubu ngubu turi abacakara barashaka kudutegeka kugeza umwana imuhamagaye twebwe rero tugomba kugira icyo dukora nta kwicara aho ngaho ngo dufate ngo azafate n'amatungo ayica uko ashatse ajya kugurisha uko ashatse atugira abacakara ibyo rwose tugomba kubyanga kugira ngo imana ikatugire icyo tugomba.